Harugeze kuvuga ku itangazamakuru ari ubutegetsi bwa kane mu byumwe cyangwa ubundi itangazamakuru ifite uruhare rukomeye cyane mu iterambere rya buri gihugu. Hari n'abarifata nk'ikimenyetso gikomeye haba ku bijyanye na demokarasi no kureba uburyo abaturage bisanzura mu gutanga ibitekerezo. Ubu rero tariki indwi z'ukwezi kwa 11 ni umunsi nyafurika w'itangazamakuru. Tujye gusubiza amaso inyuma turebe ku itangazamakuru ry'u Rwanda rihagaze, turebe ubunyamwuga, turebe ubwisanzure, amikoro, ariko cyane cyane n'uburyo bwo kugera ku makuru. Rero mukuri iki kiganiro imboni musesenguza. Sangwe mubizi ngo kurusha makuru abakurusha ubukungu wagera ku makuru te wakora iki udafite makuru. Niyo mpamvu tuvuga yuko itangaza makuru ifite uruhare rukomeye cyane mu buzima bw'abantu. Itangaza makuru ifite uruhare mu kugena uko abantu bitwara, ibyo batekereza, ibyo baganira. Itangaza makuru ifite uruhare rukomeye cyane dukurikije uko tugenda tubibona hirya no hino ku isi. Niyo mpamvu tujye kuganira ku munsi nyafurika w'itangaza makuru, turebe uburyo bwo kugera ku makuru, ariko tunarebe uko itangaza makuru ry'u Rwanda rihagaze muri rusange. Turi kumwe na Peacemaker Mbungiramihigo, umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama nkuru y'itangaza makuru. Tubaha ikaze. Murakoze cyane. Ukurusha amakuru akurusha ubukungu. Kuba dufite amakuru mu Rwanda ubihuze gute n'ubukungu tumaze kugira muri imyaka mike ishize nyuma y'uko igihugu kibohoye? Urakoze cyane. Kuba dufite amakuru tukabihuza n'ubukungu ni ukuvuga ngo amakuru n'akabura ntibarye. Ni ukuvuga ngo niho dushingira iterambere ryacu, kuko amakuru aduha uburyo bwo guhindura imikorere, imyitwarire, bityo noneho tugatanga umusanzu wacu mu kubaka igihugu cyacu. Murakoze cyane. Turi kumwe na Dorothy Mbabazi, uri umunyamakuru by'umwihariko w'umugore. Murakoze cyane. Ubona abagore bahagaze gute mu itangazamakuru ryo mu Rwanda? Iyo ubonye ko no mu zindi nzego zose abagore bagenda bagira imyanya ifatika muri guverinoma ni 50%, abaminisitiri, nyaminisitiri buzuye ni 58%, mu nteko urabizi ko bihagaze. Mu itangazamakuru ubona kuba abagore barimo bizana izihe mpinduka muri sosiyete? Urabizi ko inyuma y'umugabo ukomeye hari umugore w'imbaraga. Kuba rero abagore bari mu itangazamakuru uyu munsi ni ikintu kigaragaza ubudasa u Rwanda rufite. Ariko ntabwo navuga ko abagore bari mu itangazamakuru ku mubare uhagije. Biracyagaragaza ko abagore bari hasi ugereranyije n'abagabo bakora umwuga w'itangazamakuru. Rero abaririmo bararikora neza, bararishoboye, kandi turanarikunda. Murakoze cyane. Turi kumwe na Albert Baudet Twizeyimana, umuhuzabikorwa wa Pax Press, ni umuryango w'itangazamakuru. Navuga mu buryo bumwe mwebwe mufite ukuntu mukorana n'abanyamakuru ndetse na sosiyete nyarwanda muri rusange n'imiryango itari ya Leta. Iyo urebye muri rusange, ni muhe buryo itangazamakuru riho urubuga abo bantu bose kuko bakagira ahantu bahurira mu gutanga ibitekerezo? Murakoze. Itangazamakuru nkuko ES wa Media High Council yivuze nakabura ntibarye muri iyi minsi, kuko abanyarwanda bose bakeneye amakuru barayashakisha. Iyo turebye abantu ukuntu bafite amatelefone, bafite uturadiyo, bumva mu mamodoka, bakeneye amakuru. Bakeneye amakuru rero kuba tugerageza kubaha umwanya ngo bayatangaze cyangwa bayabone cyangwa bayavuge ni kimwe, ariko hari byinshi byo gukorwa birumvikana. Nibyo tugiye kuvugaho muri iki kiganiro. Turatsinda cyane ku munsi nyafurika w'itangazamakuru, ariko uyu munsi n'ubundi ni umwanya wo gusubiza amaso inyuma abantu bakareba uko iri tangazamakuru rikorwa, ibibazo byabirimo. Tubagarutseho Peacemaker nk'amwe nka inama nkuru y'itangazamakuru, mushinzwe kubaka ubushobozi bw'itangazamakuru, ariko no muri guverinoma, muri Leta muri rusange hari biba byaragiye bikorwa. Mu by'ukuri umuntu yavuga ko itangazamakuru ry'u Rwanda rimaze kugira iyihe sura ugereranyije n'icyerekezo rifite? Kuko nibaza ko mu myaka irindwi yo guhindura imibereho y'abaturage n'itangazamakuru ntabwo ryasigaye. Nibyo koko, itangazamakuru kuvaho tuviriye muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, aho inzego zose zari zarasenyutse n'itangazamakuru ririmo rigeze ahantu hashimishije. Turabishingira ku bipimo bigaragazwa n'ubushakashatsi bukorwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere myiza, nubwo natwe inama nkuru y'itangazamakuru twakoze, aho bugaragaza ko ubunyamwuga mu itangazamakuru, kuko iyo dutara amakuru tukayasesengura, tukayatangaza, tugatanga inyigisho, tuba tugamije gufasha Abanyarwanda nk'uko twabigarutseho, bugeze ku kigero cya 71%. Ubwo ni ubushakashatsi bwa 2016 bugaragaza ibipimo by'ubunyamwuga mu itangazamakuru. Ni ukuvuga ngo mu makuru batanga abanyamakuru mu byiciro bitandukanye, radiyo, televiziyo, ibyandika ndetse n'ibikoresha murandasi, ni ukuvuga ngo baragenda batera intambwe ishimishije. Ariko nanone
twavuga yuko inzira ikiri ndende kubera ko tugomba guhora twivugurura mu mikorere tukagenda n'igihe kugira ngo turusheho kunogera abanyarwanda abanyarwanda nyine bateze amatwi bareba ndetse kandi banasoma ibyo rero ni nabyo tuzagarukaho ejo bundi mu gihe tuzaba tuganira ku munsi nyafrika w'itangazamakuru Dorothy wenda sinzi imyaka maze gukora itangazamakuru ariko simike sina myinshi cyane iragushyira ku rwego rwo kugira ibyo wavuga mu buryo umwe cyangwa ubundi irebya itangazamakuru cyangwa umunyamakuru wo mu Rwanda uyu munsi ukurikije imyaka urabona bihagaze bite ugerageje na mbere nkurikije imyaka maze nkora umwuga w'itangazamakuru uyu nguyu ugiye kuba umwaka wa 8 ariko mu myaka 8 irindwi ishize haraho itangazamakuru ry'u Rwanda ririmo riva hari naho ririmo rigera ndavuga aha ngaha mu buryo bw'ubunyamwuga umunsi dufite amahugurwa uyu munsi urajya gukora inkuru ukurikiza icy'amategeko avuga cyangwa se kimitarire y'inkuru ivuga no kuyitangaza mu buryo rero bw'amahugurwa mu buryo bw'ubunyamwuga mu gukora inkuru irimo ubuhanga turashoboye haraho rero itangazamakuru ryacu ririmo riva hari naho ririmo rigera kandi twumva ari heza cyane hazaba harenza aha ngaha kuko u Rwanda rurimo rurihuta mu iterambere ntekereza rero kwitangazamakuru ari ryo naryo rigomba kwihutana naho u Rwanda rurimo rujya Albert mukorana n'abaturage cyane cyane ariko mukorana n'abanyamakuru mufite kugera kuri abo bombi abanyamakuru benshi bavugira mu bitangazamakuru byabo ariko kugera ku baturage nanone ngo uganire nabo wenda si bya benshi ariko mwebwe mufite navuga izo ngofero zombi urabona uburyo abaturage basesengura ibivugwa n'ibitangazamakuru byandikwa n'ibitangazamakuru bugeze kuri rwego kera baravuga ngo radio yabivuze bikabihame bikabiki ariko icyo kintu cyo gukura abantu bagasesengura bavuga ati nubwo byavuzwe gutya nange reka nsesengure urakibona ute urebye uko abaturage bumva ibitangazamakuru bumva radio basoma ibitangazamakuru basoma kuri internet urebye commentaire abantu bandika ku nkuru zanditswe kuri ku website cyangwa inkuru zavuze ku radio ubona ko n'imyumvire y'abanyarwanda ubwabo mu gukunda makuru mu kuyashakisha igende izamuka kubera ko barabyumva bagatanga ibazo byabo njya ntekereza iyo byugara tutegura mu baturage cyane cyane umuturage akavuga twebwe ntago turabona ifumbire twebwe ntago turabona inyongera musaruro cyangwa imbuto kandi ziri ku kagari igitivu ntaraziduha usanga mu byukuri ari umwanya utuma n'abaturage nabo bafunguka kugira ngo batangiye amakuru cyangwa bavuge icyo batekereza ariko nkuko ngira ngo bagenzi bavuze urebye nkuko abanyamakuru bacu muri iminsi bakora nk'inkuru tuvuge nk'inkuru y'ubuhinzi iyo umunyamakuru wacu kuri inkuru y'ubuhinzi avuga ko ifumbire itaragera ku muturage ariko ntarashobora kuvuga ngo avugishe umuhanga ngo avuge ngo muri ifumbire yatanzwe harimo ibi n'ibi cyangwa ifumbire ikeneye muri ubutaka harimo hakenewe iyi n'iyi ibyo rero nkeka ko ngira ngo ibyo muri iminsi twatangiye tubonye nka Pax Press ni ukugira ngo dugire ngo abanyamakuru batangire icyo twita specialisation bajye mu buzobere bakora inkuru ku buryo byimbitse niba ari inkuru y'ubuhinzi umunyamakuru ukora inkuru ku buhinzi abyinjiremo amenye ifumbire itangwa n'iyihe amenye uko amasoko agenda agabanywa y'ibihingwa cyangwa ibyeze ku buryo umunyamakuru ataye inkuru kuko ituma umuntu ayifatira icyemezo umuturage afata icyemezo cyangwa tubona n'umunyapolitike ushyira amategeko nawe ashobora gufata icyemezo bitewe n'inkuru yatanzwe n'umunyamakuru murakoze cyane peacemaker twavuze tureba tuti itangazamakuru ry'u Rwanda rihagaze rite mu ruhando rwa Afurika no mu ruhando mpuzamahanga hari ibipimo mwagiye muvuga ariko mu minsi yabanje twajyaga tuvuga ibibazo cyane cyane by'ubumenyi mu itangazamakuru ugasanga icyo kintu kirahari none bakavuga n'ikijyanye n'ubwisanzure uyu munsi hari uburyo mu bipima mukabona wenda icyumvirizo cyawo bihagaze murakoze cyane nk'uko ubigarutseho ubwisanzure bw'itangazamakuru muri iki gihe ubugeze ashimishije ngarutse ku bipimo bitangwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere myiza mu cyegeranyo bashyize ahagaragara mu mwaka w'2016 ubwisanzure bw'itangazamakuru bwari bugeze ku gipimo cya 82% ku ijana urumva ko bishimishije kandi bishingira kuri politiki nziza y'itangazamakuru yashyizweho mu 2011 iza kugaragaza ivugururwa ry'amategeko agenga itangazamakuru igaragaza ivugururwa ry'inzego zigamije iterambere ry'itangazamakuru inagaragaza icyerekezo abanyamakuru ubwabo bashingiraho by'umwihariko bashyiraho urwego rw'abanyamakuru bigenzura biza rero guhindura urubuga bityo abanyamakuru bakaba bakora bisanzuye
ibitangazamakuru makuru bitangaza ibiganiro biyobora inyandiko bandika ubona bishingiye ku bwisanzure bwo kugera ku makuru no kuvuga icyo batekereza bitagenda bikenewe gukosorwa ingamba ziriho zo kubikosora nibyagezweho bikenewe gushimangirwa ariko birumvikana urugendo rurerure tugomba gushimangira ko itangazamakuru koko ryirinda kurenga ku mategeko n'amahame ubwabo bishyiriyeho kugira ngo arusheho gukora inkuru koko zishingiye ku munyamwuga kandi zishingiye ku cyo umunyarwanda aritezeho. Dorosi, uri umunyamakuru ukorera TV1, muri rusange ndashaka kubaza, iyo utari amakuru yawe uba wumva ko ushobora gukora buri nkuru yose ushaka, uba wumva wisanzuye, amakuru urayageraho mu buryo buteganywa n'itegeko, bimeze bite? Ibyo ni byo. Kubera ko iyo ntari inkuru mba mfite source cyangwa se aho ngomba gukura ariya makuru. Kugeza uyu munsi ntabwo haragaragara imbogamizi ikomeye cyane yari yambuza kugera ku makuru. Bitandukanye na mbere aho wabwiraga umuntu uti ndashaka amakuru, cyane cyane abayobozi, urumva abaturage bo ni abacu. Abayobozi ukamubwira uti ko nshaka ngo tuvuge kuri ibi n'ibi n'ibi n'ibi, atari ko subwa ibyo bintu ni ngombwa. Rero uyu munsi abantu bose bamenye ko gutanga amakuru ari itegeko, bamenye ko gutanga amakuru ari ingirakamaro. Buri muntu wese azi neza ko nindamuka ntatanze amakuru, umunyamakuru akagenda akavuga ati twagerageje kuvugana n'uyu runaka runaka na mugenzi wanjye dukora akazi kamwe cyangwa se duturanye arandeba nabi. Abantu rero ubona baragiye bafata umuco wo gukeburana ku kintu kijyanye no gutanga amakuru, mbere ntabwo byari byoroshye. Wahamagaraga umuntu utari koko nshaka amakuru, yaba n'umuturage akavuga ati ndi bwibone kuri televiziyo, reka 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 reka. Ariko hari abaturage tujya twumva, njya numva bitangazamakuru imwe na imwe sinzi niba biba ari byo, bavuga ko ngo nyuma yo guhama amakuru y'igitangazamakuru runaka ngo abaturage bagiraho ingaruka. Hari n'abo numvise ngo babafungiye mu kazi. Cyane rwose. None bimeze bite? Aho ngaho nta abantu batagira icyo twakwita imyumvire iri hasi ku kintu runaka. Haracyagaragara umuyobozi uvuga uti njyewe kuba ndi gitifu murenge bakavuga ko nari inka y'umuturage, ntibibaho ntibibaho, nta muturage wagombye kuba ntunga urutoki ndi umuyobozi. Ugasanga rero n'uwo muturage yavuga ati gitifu yantwariye inka n'urugero, gitifu akamuraza mu biro byaba iby'akagari cyangwa iby'umurenge, ngira ngo atekereza ko wenda nabyo bishobora kutamenyekana. Ariko icyo nshima uyu munsi ni uko abaturage abanyarwanda barahumutse bacanye ku maso, niko nabivuga. Umunyarwanda wese azi ko ikiri bumbeho itangazamakuru rirahari, buri muntu wese yasobanukiwe akamaro ko gutanga amakuru. Ntekereza ko rero ugereranyije tele y'uyu munsi n'iyejo hashize biratandukanye. Biratandukanye rwose. Albert wa mugana hano muri Arabia turabonga cyambere n'amakuru. Cyambere n'amakuru n'abantu bose. Muri rusange mwebwe nka Pax Press ngira ngo mushobora guhagarara hagati y'impande zombi, abaturage ndetse n'abanyamakuru bwabo, uko mu rusyo akoma n'ingasire. Mu by'ukuri mu bihe byashize nubwo twavuga ibibazo mu itangazamakuru, hari ibyo washobora kubona ku banyamakuru bwabo. Uyu munsi imeze gute, uburyo umunyamakuru yumva akazi ke? Hari ibibazo bikunze kubaho bya bindi byitwa blackmail, sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda, ariko byo gusa naho utera umuntu ubwoba ugashaka gukora itangazamakuru mu nyungu zawe bwite, bigatuma uvuga uti ndakwandika niba utazanye amafaranga ndakwandika. Ibyo bintu bimeze bite uyu munsi? Urakoze, ngira ngo ndaza guhera ku bushakashatsi bwirutse gutangazwa, nibyo twabukoresheje Pax Press, ngo yabukoresheje tureba cyane cyane uko itangazamakuru rifasha mu gufasha politiki zishyirwaho mu gihugu. Byagaragaye ko itangazamakuru mu by'ukuri tukigendera cyane, abanyamakuru bakigendera cyane ku byemezo by'abayobozi, ku byemezo bya guverinoma, ku mategeko yashyizweho, ariko mu by'ukuri abanyamakuru batarashobora ubwabo gutangira ikintu ku buryo bavuga ngo dutangiye gukurikirana ikintu ku buryo byatuma hashyirwaho nk'itegeko cyangwa hashyirwaho polisi mu rwego rw'igihugu. Ibyo rero bigaragaza mu by'ukuri ko abanyamakuru bacu tukigenda cyane cyane dukurikiye abayobozi. Meya yagiye gufungura ahangaha, gitifu yagiye gutangiza igihembwe cy'ihinga, minisitiri agiye gufungura ibitaro. Nibyo itangazamakuru ryacu turimo gukora muri iyi minsi. Ibyo kandi biterwa nanone na kimwe ngira ngo ESA kivuzeho cy'uburyo dufite ubwisanzure burahari, itegeko rirabutwemerera, dufite ubwigenge bwo kugera ku makuru, ariko turacyazitiwe n'uko dufite uburyo tudafite uburyo bwo kugera ku makuru.
kuko ndibaza ko umunyamakuru ubutumye umunyamakuru ngubu ngo ikinyamakuru cyoheze umunyamakuru ibwe yeye muri Rusizi kugira kureba uko amazi y'amazu arimo gusenyera abaturage cyangwa arimo barimo kuyakoresha buhira ibitangazo byagoheza nibyo cyane kubera iki bwa buryo kuheza umunyamakuru agera Rusizi afata imodoka ari muri hoteli akurikirana inkuru ashobora kureba bwa kabiri azazamukara iyo nkuru ugasanga ntigurisha nk'uko babivuga by'uburyo n'amikoro turaza kubigera ariko reka turebe iki kintu cy'abanyamakuru nawe ubwe kugira ngo yiheshe agaciro mu mwuga we ugasanga we uburyo akora itangazamakuru rye ni nka kuntu ko gutera ubwoba ati ndakwandika yego turabafite dufite abanyamakuru bagikoresha itangazamakuru mu iterabwoba nk'uko babivuze mu iterabwoba kuvuga ngo ndakwandika ngo nutame iki ndabivuga ndabitangaza ibyo turacyabafite ariko wa mugani ngira ngo nibake cyane kubera ko dukurikije ko media high council ugenda ibafashaho nka Pax Press ko tujyadugura abagenzi bacu bagenda bagabanuka mu ngabo bagenda ngo ku buryo ubungu ikigamijwe nuko umunyamakuru akora inkuru ihindura ikintu kandi ikaba yamwinjiza n'amafaranga yake gitangaza peacemaker haravuga ko hari abo bitaga ngo ba freelance abanyamakuru bari baragowe babita ayo mazina ni ugucunga aho batetse inama irimo intu akiyandika bakamuha 5-10 uko batetse akajyamo ngira ngo ibyo ni ibintu byabaye uyu munsi iyo ubireba agaciro abanyamakuru biha nkamwe mu wenda mu mwubaka n'ubushobozi bwabo murabibona bimeze bite benshi nk'uko mugenzi wanjye Albert abivuze bamaze kugabanuka ntibakiri benshi nk'uko mbere byari bimeze ubu dufite muri rusange itangazamakuru rigizwe n'urubyiruko rushaka impinduka ni ikintu gishimishije bitandukanye n'abakuru babo bajyaga barangwa no kudahindura imitekerereze n'imikorere n'imyitwarire bake rero dusigaranye nabo bakeneye guhora bigishwa kwigisha no guhozaho kugeza igihe bazabona yuko igihe kigeze bakava muri uwo mwuga niba batawukora mu buryo bukwiye ugendera ku mategeko bene abo rero baracyari bake niyo mahirwe dufite amahugurwa tubagenera nk'uko mugenzi wanjye Albert abigarutseho agenda abagaragariza uburyo itangazamakuru rikwiye gukora kandi bakihesha agaciro kuko utihesha agaciro nta n'undi ushobora kukamuha nicyo tubagaragariza na Rwanda Media Commission urwego rw'abanyamakuru w'igenzura bigarukaho uburyo bagomba kohereza amahame ubwabo bishyiriyeho umukono kandi koze ikintu kiguhesha agaciro n'abandi baguha agaciro noneho bakaba biteguye no gufatanya nabo harabavuga ko uyu mwuga urafunguye cyane ntago bisaba ko bari byo wize ntago bisaba icyo abantu bavuga ati birafunguye cyane batese ku cy'abacamanza bisaba ko bariza amategeko ndetse bagashyiraho na kiriya kigo cyo kwiga kwitoza ubunyamwuga mu mategeko icyo kintu umuntu mukibona mute ibyo uvuga nibyo abanyamakuru benshi bakora umwuga barawigiye kuko amashuri ya kaminuza yariyongereye tumaze kugera ku mashuri makuru agera kuri ane yose muri iki gihugu cyacu baravuga bati natwe kugira ngo tugire agaciro nk'abize itangazamakuru nuko turikora mu rubuga rugendera ku mategeko kandi ruduha agaciro nkatwe nk'abaryize mu bitekerezo bitangwa mu kuvugurura amategeko mu kuvugura politiki igenga itangazamakuru ubu ngubu hari politiki iri hafi kwemezwa vuba aha 2018 yashingiye nayo ku bitekerezo nk'ibyo ngibyo bitangwa n'abakuru umwuga w'itangazamakuru kugira ngo ukorwe n'abanyamakuru bawigiye birumvikana n'utarawigiye akagira ibyo agenderaho hari amategeko hari ubumenyi runaka ugomba kuba ufite nk'uko mugenzi wanjye Albert yabivuze tugeze igihe noneho aho abanyamakuru bakora umwuga barawigiye birumvikana ariko nanone bagagera ku rwego rwo kuba impuguke kuba inzobere mu buzima muri politiki mu mibereho myiza y'abaturage mu iterambere rirambye ibyo rero ntiwabikora udafite kwa bumenyi bw'ibanze abenshi barawufite ubu ngubu none icyo tugiye gukora mu bitekerezo byatanzwe n'inzego zitandukanye bikazashimangirwa n'iyo politiki nshya igenga itangazamakuru ivuguruye hazabaho nyine kuvugurura ndetse n'uburyo umunyamakuru aba akwiye kuba ari we ndetse ikimuranga amategeko agomba kubahiriza bityo noneho babandi bashaka gutukisha abandi abumwe agatukisha bose bizarushaho gutuma bamwe bahindura icyerekezo bajye mu bindi birushaho kubateza imbere kugira ngo bakore umwuga batabuka
gukora nk'uko bikwiye. Ndorose ubu hafite hari urwego rw'abanyamakuru bigenzura nibyo, ariko hari abanagehe barenga bakavuga batariko uko abaganga bagira urugaga rw'abaganga, abaforomo n'abaforomokazi nabyaza bakarugira, kandi ukagira ibyo ugomba kuza kugira ngo urugemo, mbese ubwo urugaga rw'abanyamwuga rwa rujyamo mu by'ukuri birenze nibyo RMC uyu munsi ikora. Wowe utekereza ko urwego nk'urwo rukenewe? Urwego rurakenewe, ariko nanone mbere y'ibyo byose haracyakenewe ubunyangamugayo kuri bamwe mu banyamakuru, niko nabivuga. Ariko bifite aho birimo bijya, kuko nk'uyu munsi ibyo mugenzi wanjye Albert yavugaga, kuvuga ngo umunyamakuru yakoze inkuru, ibyo wahoze wita blackmailing, umunyamakuru yakoze inkuru kugira ngo habe ikintu runaka, biriya bintu bigenda bisa naho bigenda bicika. Kubera iki? Uyu munsi niba abanyamakuru bafite urubuga bahuriyemo, wakwandika inkuru ukabuyishyize ku rubuga, nkayisoma nkisoma titre nkaba ndavuze ntariko iyi titre ifite ikibazo, ubwo nabwo ni mu buryo burimo kugenda burushaho kugarura abantu bashaka gutana bakora ibintu bihabanye n'umwuga. Ruriya rugaga rero runaje, byaba byiza, ni byiza ko itangazamakuru rikorwa n'abaryize, ariko kandi n'abatararyize nabo barishoboye bagendera ku mategeko, bagendera ku mahame y'umwuga w'itangazamakuru, nabo bakemerwa. Atari ukuvuga ngo yego hari imirimo nk'ubuganga nk'ubucamanza, nta muntu wajya kuba umuganga atazi kuvura, ibyo ni ibintu bigaragara. Ariko itangazamakuru avuga ati siyanse sosiyare nk'izindi. Ni siyanse sosiyare, icya mbere ni amakuru, nkaba nzi kuyageraho, nkaba nzi no kuvuga ijwi rigasohoka. Ntekereza ko gukora itangazamakuru icya mbere ni ukwigirira icyizere wowe ubwawe wenyine, no kwiga ni byiza cyane kugira ngo ugire n'ubwo bunyamwuga, ariko kandi hakenewe ikintu cy'ubunyangamugayo kurenza ibindi bintu byose. Ntekereza ko rero urugaga rushyizweho bashyiraho za nyirantarengwa, bakavuga bati nyirantarengwa nyirantarengwa hakora uriya mwuga, ariko nzi ko hari amategeko angenga, nubwo asanzwe hari ku rugaga ruje hari ibyo rwakaza. Albert nabona agafata note kugenda twanzura no kuri iyo ngingo ijyanye n'icyo kintu cyo kwigenzura. Kwigenzura mu by'ukuri mu itegeko ubu ngubu ni ikintu ubona gishya cyajemo kitahozeho mbere. Mu by'ukuri twavuga ko kwigenzura kwazanye iki? Ese dukurikije ibyo tubonye bikorwa uyu munsi, twarenzaho iki kugira ngo tugere ku rundi rwego? Kwigenzura ni gakare byatumye ngira ngo n'umunyamakuru agira agaciro. Byatumye umunyamakuru agira agaciro kuko muri iyi minsi natwe hagati yacu yo hagize utangaza inkuru mbi, abenshi dufite imbuga za WhatsApp, inkuru nabi, ariko iba ari na mbi burya ngo kenshi iba ari inkuru irangiza nabi. Iyo abenshi dufite imbuga tuba nko kuri WhatsApp, hari imbuga, hari abanyamakuru b'abagore, hari abanyamakuru b'ubuhinzi, hari abanyamakuru ba siporo, bose bagiye bakinenga akavuga ati iyi nkuru rwose ntabwo ije ubunyamwuga. Icyo kikarangira iyo kibinaniranye bibaye ngombwa ko igera mu rwego rw'abanyamakuru igenzura RMC, umunyamakuru arakosorwa agakeburwa byangwa akanahanwa. Nkeka ko byatumye umunyamakuru tubona ko ari umwuga ku by'ukuri ukomeye, abenshi bamaze kubyumva, tubona ko ari umwuga ushobora kuduha agaciro, kuko uyu munyamakuru abikora neza. Ubu ngubu agenda muri sosiyete akavuga ati uyu ni umunyamakuru Kagabo Jean Pierre arazwi, kandi umunyamakuru mwiza uzwi, udahungabanya igihugu, udahunganya abaturage, uwo ni umunyamakuru ukenewe. Nkeka rero ko urwego rwo kwigenzura rurakenewe cyane. Abantu bavuga yuko iyo uvuze ibintu bigenda neza mu gihugu batangira kubona ko wowe utari umunyamakuru utabizi cyane. Reka da, ubu rero itangazamakuru tugezeho muri iyi minsi nibyo tugomba kwigisha twebwe twita social responsibility y'umunyamakuru. Social responsibility ni ukwita ku gihugu cyawe, kwita ku banyagihugu mbere yo gutangaza inkuru. Ushobora kubona inkuru nziza wumva ari kakari tuzo ngo ni agahinti ni agashya, ariko watekereza kuvuga ati iyi nkuru ngitangaza abireba biramarira iki, irabazanira iki? Iyo niyo social responsibility tubwira abanyamakuru, kandi benshi byatangiye kubigira. Ibyo rero mu by'ukuri inkuru nziza yuko abaturage bahinze ibirayi bakeza bakaba babufite isoko bagurisha bakaba bagize abana babo mu mashuri, kubera iyo ni inkuru kandi igomba gutangazwa. Iyo witangaje mu by'ukuri ntabwo ari inkuru y'ukuvuga ngo ni umunyamakuru udashoboye. Uwushoboye si wa wundi uvuga byacitse bitanariho cyangwa ubikabya cyane. Ariko icyo nshaka kugarukaho cyane ni rwa rugaga wavuze. Urugaga njyewe nshaka nka Robert, urugaga ni rwa rugaga ruha umunyamakuru ubwisanzure agakora, bukamuha n'uburyo bwo kwita umunyamakuru koko. Ntabwo dukeneye urugaga rukuza ngo rukomeze tubone abanyamakuru badahembwa n'abakoresha babo.
nago kino kigo rwo kubona abanyamakuru bagikomeje kujya ari ba freelancer bajya gutura kuri hoteli aho habaye ama conference habaye training kugira ngo bajye kurya dukino kigo rwo kuvuga ngo nye abanyamakuru binjiremo barabyize batangi misanzu ariko nabo abakoresha babo bahembe abakoresha babo bahembe bagire ntuzo bagire birote de salaire bagire kugira ngo impamvu n'ubundi batagira izo mbaraga urwo rugaga rwabo nta hantu tubona urugaga ruza ngo ruvuga ati dore ntukoresha ntuhemba abantu ukoresha nta ubibabaza nyine ngo nta ubibabaza ayi musore yese arahari kandi ndikudushye oya ara nawe n'umunyamakuru arabyemera ariko nta rwego turabona rugende ngo ruvuge kavuge arabiye kuko nseko nibara yibishoboye avuge ati arabiye mutweke abakozi banyu bahembwa mutweke ko bishyurwa imisoro mutweke ko bishyurirwa cye social kuko nta abantu bize universite nta abantu bize bari gukora akazi kabo abantu rero bagomba kuba protected n'urwo rugaga ni rujyaho ginda rushaka ahubwo abanyamakuru baranenga ngo bavugira abandi bo ntibivugira n'icyo kibazo nyine tuvugira abandi ntabwo twivugira usanga benshi abakoje ntabwo baduhemba araho bavuga ngo fata ikarita y'itangazamakuru ikarita y'itangazamakuru ubwo usigaye umushahara wawe n'imikoro umushahara n'imikoro ntabwo ari byo kuko ni umukozi ubyishyira ku kazi agomba gutega imodoka agomba gukodesha inzu abantu bagomba guhembwa ngero ni intambara nsaba ntabwo ari ndayirwana ariko nsaba ngo ngira ngo abayobozi bazadufashe urwo rugaga rugeho urwo bigose rubikemure umunyamakuru agira agaciro nyako koko ndorose nabonaga muri rusange hari ibibazo umuntu ategeza ko bishobora kuba byihari nk'abagore bari mu itangazamakuru ntamwe hari ko ibibazo ushobora kubamo kuko iyo ukurikiye ibinyamakuru mpuzamahanga ugira ukumva umunyamakuru umugore ati nagiye gukorana interview n'umuntu runaka atarankorakora ntabwo natinya kubivuga ndagira ngo twumve nk'abagore nta bibazo byihariye birimo wenda bitakubayeho we ariko bishobora kuba umva no mu bandi ibibazo bireba abagore rero buriya ni ibibazo biri rusange ku kijyanye no gukorakora sintekereza ko umuntu watinyuka gukorakora umunyamakuru sinzi nawe uburyo yaba yabitekerejemo ariko kuvuga ngo umugore ni umuntu kugeza ubu sosiyete nyarwanda ikireba nk'umuntu w'umunyantege nke binasaba ko iyo ukora umwuga w'itangazamakuru uri umugore bigusaba kwihagararaho ariko bitari ukwihararukwa niko nabivuga hariho kwihagararaho kugira ngo ugire aho ariko uransubiranyije ndashaka kubaza nta barumuna bawe wari wumva kubwira ati rwose nagiye gukora interview hana umuntu ashaka kubiheraho iyo kibazo bibaho cyane ukaba wahamagara umuntu ukamubwira uti ndashaka interview cyangwa se mukanahura mbere yuko aguha mikoro kabona afite ibindi bintu byinshi ashaka kukubwira ariko iyo uzi icyo ushaka ibyo ntubiha amatwi ukabyihorera cyangwa ati akaguhamagara ati wari wasokoje neza ariko ibyo nagiye nganira n'abandi bantu barabimbwira ati wenda ninjiye mu biro kwa kanaka mbere yuko tugirana ikiganiro out of mic akambwira ati ibi nibi ndabona uri mwiza n'ibiki byose urumva rero gukora itangazamakuru uri umugore bigusaba gushira ubwoba n'ubute nturebe hasi burya iyo urebye hasi umuntu agendera uko kuntu wacuritse amaso akaba yagira atya kubika n'umutwe rero gukora itangazamakuru hano muri uru Rwanda rugifata abagore b'abanyamakuru nk'abantu b'abanyantege nke bisaba gushira ubwoba ukabikora ubikunze kandi buriya udakunze umwuga w'itangazamakuru rega nta nubwo wawukora nabonaga icyo kintu peacemaker yenda kukivugaho wenda tuze kugaruka no ku ngingo yatuzanye uyu munsi wenda icyo kintu wagikomoza ariko natubwire ikintu cy'ubwisanzure ubihuje n'amikoro kuko n'ibitangazamakuru dufite usanga bitunzwe no kwamamaza ese umuntu uzamamariza umuntu aziyisanzura ate akore mu buryo bwirekuye ubundi ibyo byo birashoboka nibuga nibyo reka nsoze ku cyo Dorothy yaravuze kubijyana n'uruhare abagore bafite mu itangazamakuru nk'uko wari wivuze mu banyamakuru bagera kuri 858 bafite amakarita bahawe n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura 203 n'abagore ni umubare muto ariko duha n'icyizere cy'uko mu bihe biri imbere kubera ubukangurambaga bwakozwe yaba ubwo twakoze nk'inama nkuru y'itangazamakuru mu bushakashatsi twakoze bujyana no guteza imbere ubwuzuzanye bw'abagore n'abanyamakuru b'abagabo mu itangazamakuru bwatumye bamwe bakanguka bumva yuko bishoboye ko bashoboye ko bashobora gukora umwuga w'itangazamakuru nk'uko Dorothy yabivuze ariko nanone inzira iracyari ndende kugira ngo basaza b'abagabo nabo babahe agaciro bakwiye kuko bashoboye nkabo icyo ni kimwe nayo ngiye kuvugarukaho icya kabiri nk'uko wabivuze ubwisanzure bw'itangazamakuru nk'uko tubivuga muri 2013 bwari 71%, 2016 bigera kuri 82% nk'uko nabivuze ariko ubwisanzure n'amikoro ibitangazamakuru bikomeye ho urugendo rwa cyarurerure
nkuko Albert yabivuze mushakashatsi nabwo bwakozwe na Rwanda Media Barometer 2016 bwagaragaje ko bigeze kuri 59% nubwo ubushobozi bw'itangazamakuru amikoro kugira abakozi bishoboye kugira ibikoresho kugira imari kugira igenda bikorwa rirambye bagenderaho kuko rishingiye mu kubaka ko kumwuga wabo ariko turizere ko noneho nyuma y'amahugurwa twabahaye yaba atangwa n'amashuri ya kaminuza ndetse n'abafatanyabikorwa dufatanyije n'amahuri itangazamakuru turizera ko hari ibyahindutse kuko hari bamwe bagiye bishingira ibitangazamakuru byabo bikomeye barimo n'abagore bagera ku 10 bishingira ibitangazamakuru byabo nuko babonye ko bishoboka ubwo bwisanzure rero bujyana n'ubukungu bigomba kujyana nayo mpamvu dusaba abashinga ibitangazamakuru guhindura imitekerereze mikorere itangazamakuru twakoraga muri 2000 cyangwa muri 1998 2001 ntago ari ryo tugukwiye kuba dukora muri 2018 sosiyete iragenda ihinduka irihuta nk'uko Dorothy yabivuze tugomba kugenana nayo kugira igenamigambi rihamye kugera icyerekezo gihamye no gukorera hamwe niwo muti urambye wo kuzatuma duteze imbere nibyo cyane Dorothy yigeze no kubikomozaho hari ibihugu bimwe byamaze gufata umurongo wo kubaka itangazamakuru ribereye ibyo bihugu ushobora gufata ibihugu bimwe nk'ibyo muri Aziya urebye abantu nka Korea urebye nka za Singapore usanga bafite itangazamakuru kuko handi umuntu yumva koko nk'umuntu w'icyo gihugu mbere yuko akorera ikindi gitangazamakuru mpuzamahanga Albert Rwanda rumaze igihe nanone rwubaka ubushobozi bw'abanyamakuru ariko noneho mu by'indangagaciro abantu bakajya mu itorero bakumva amateka y'igihugu indangagaciro z'igihugu bagashyikira ibyo bagira imbere inyambere by'igihugu iki kintu ubona cyarazanye uwuhe mwuka n'ihinduramikorere mu itangazamakuru ya urakoze ngira ngo mpereye nkaho itorero rya mbere ry'abanyamakuru ryarangirije ryamaze gutozwa muri 2015 kugera uyu munsi ngira ngo ntago ndakora ubushakashatsi ariko tubaje haraye munsi yakunze kuregerwa ibibazo by'abanyamakuru n'inkuru bakoze zikomeretsa abantu cyangwa zibageraho ibibazo byaragabanutse kubera ko abanyamakuru baratojwe neho n'abayobozi bivugaho batozwa cya kinini social responsibility cyangwa responsibility sociale du journalisme du journaliste aho umunyamakuru mbere gukora inkuru abanza gutegeka ati inkuru irubaka iki inkuru irubaka iki inkuru imara icyo Rwanda inkuru imara cy'abanyarwanda ntago byavuyemo kuboza mu bwonko nkuko bigitangira abantu babinengaga bavuga ngo kuboza mu bwonko kuko ngiye ndivuga ko dusoza ngiye nange narikoze muri 2017 dusoza bageze ngiye bari bakora ibiganiro bati bungutse iki nabwiye nti icyo nungutse no gukora itangazamakuru kurusha uko narikoraga kandi noneho no gukora za nkuru ndatinya twita ngo dutinya no kumva ukuri aguye ati inkuru niba igitifu w'umurenge yanyereje ifumbire kuvuga ko yanyereje ukagaragaza ibimenyetso kugira ngo abaturage babone ifumbire abahinzi bayibone ntabwo ubucinga amabere ntabwo ari cyo ubuyobozi bushaka ntabwo ari cyo guverinoma ishaka ngira ngo n'uwo mu gitifu ntabwo ari cyo guverinoma yamutumye ntabwo cyo yamutumye ariko rimwe na rimwe iyo umunyamakuru atarijyanye neza afite ya social responsibility cyangwa ukaba udafite ibimenyetso bihagije cyangwa unabifite utaratojwe nyine ushobora kugenda mu gitifu akagutera 50 ugaciceka ugaciceka bigatuma yafumbire abaturage bose bayibura bigatuma umusaruro uba mubi kubera ko nawe udakunda igihugu ibyo rengeka ko byazamuye mu by'ukuri imyumvire y'abanyamakuru kandi biragaragara ko bagenda bashobora kuzamuka hari ibyo twagiye twamagana ibya prono ibitutsi mu itangazamakuru byagiye bigaburirwa kubera ko abanyamakuru batojwe kandi bashaka kwitangaza ubukuru rizamuye umuturage rituma leta iba accountable ku byo igomba gukora ndarose iki kintu cyo gutoza abanyamakuru umunyamakuru agakora itangazamakuru azirikana igihugu cye azirikana abaturage ubutaka yavukiyeho ubona kimaze kugira iyihe shusho ugereranyije n'uko mbere byari bimeze hataratanya gutozwa abanyamakuru reka nze nkigarukeho gato nsubira inyuma gato ku kintu mwari mwabaje peacemaker kijyanye n'uburyo itangazamakuru ryakwiyubakamo wavuze uti ushobora ute gukora inkuru ku muntu urimo kwamamariza n'urugero nagira ngo wenda nk'umunyamakuru nanjye ubu mpagarariye abanyamakuru benshi hano ukuntu mbona njyewe wenda mbere y'uko ngera kuri ibyo bijyanye no kuba naratojwe ikintu kijyanye n'ibi byo kubaka ubushobozi cyangwa se kwiyubaka mu buryo bwo mu mufuka mbona hakwiriye gushyirwaho umurongo ujyanye n'ibintu bijyanye no kuba ibitangazamakuru kugeza uyu munsi bigihurira ku isoko rimwe
nyamara bitanganya ubushobozi. Uyu munsi turabona itangazamakuru rya leta, tukabona n'itangazamakuru ryigenga. Hakwiye kujyaho umurongo mu bijyanye n'amasoko muri ibyo bitangazamakuru byigenga ndetse n'itangazamakuru rya leta, bigahabwa umurongo, bakamenya neza uburyo itangazamakuru rya leta rigombye kwitwara n'ibitangazamakuru byigenga nabyo bigombye kugaragara mu masoko, kugira ngo bino bintu bizeme equilibre, abigenga babeho ariko na leta ibeho. Subire ku cyo gutozwa rero, twagiye mu itorero nakubwira ukuri ko nanjye mbere ntabwo nabyumvaga. Hey, umunsi wa mbere babivuga numvaga nkavuga ariko se ni gute umunyamakuru bamufata bakamujyana kumutoza, ni ibiki bamubwira atazi? Ndi mu bantu bahawe interview kuri stade tutaragenda, umuntu arambwira ngo nicyo ugiye kwiga mu itorero. Nabwira nti tugiye kuganira kuko ndumva byinshi mbizi. Tugezeyo nta kidasanzwe, batwigishaga uburyo ugomba gukora inkuru, ariko nanone icyo ari igihugu cyacu twicayemo dukoreramo. Hari akajambo najyaga nkunda gusoma kuri stade imwe mu majyepfo bari baranditseho ngo u Rwanda ruzazamurwa n'amaboko y'abana barwo. Ni ijambo ryasigaye mu mutwe. Rero mu itorero nta kindi bakwigisha, bakwigisha gukora itangazamakuru ariko ririmo n'ubunyamwuga. Ubona byarahinduye mu mitekerereze y'abanyamakuru, kuko mbere uburyo uko abonaga abanyamakuru biyumva muri sosiyete n'uburyo ubu ngubu biyumva. Mbere abanyamakuru biyumvaga nk'abanyamakuru, ubwo ndivuga nk'abanyamakuru biyumvaga nk'abantu. Hari icyiciro cy'abaturage, hakaba icyiciro cy'abayobozi, abanyamakuru bazagamo aho ngaho hagati bakiyumva nk'abanyamakuru. Ariko mu itorero bakwigisha ko mbere yuko uba umunyamakuru uba uri umunyarwanda. Icyo kintu cy'ubunyarwanda rero nicyo ukurayo, ukaba umurinzi w'umurage wa Gihanga, ugasigasira ibyagezweho, ukaba n'intumwa idatengwa. Urakoze cyane. Peacemaker rero tariki 7 ukwezi ni Ugushyingo, ari umunsi nyafurika w'itangazamakuru. Ariko turabizi ko no mu kwa gatanu tariki 6 ni umunsi mpuzamahanga w'ubwisanzure bw'itangazamakuru. Kuki mbona mushyize imbaraga cyane umunsi nyafurika w'itangazamakuru? Ni umwanzuro wavuye mu itorero ry'abanyamakuru nk'uko byagarutsweho mu mwaka w'2015, ubwo twakoraga itorero rya mbere ku ikubitiro rikitabirwa n'abakora umwuga w'itangazamakuru ndetse n'abayobora inzego zigamije iterambere ry'itangazamakuru. Dusanga dukwiye guha umwanya itangazamakuru rya Afurika, kuko no mu muhigo twiyemeje n'ikivugo cyacu ni uko tugomba kuba intumwa zidatenguha, umurage wa Gihanga tukawukomeraho, za ndangagaciro z'abanyarwanda tukazikomeraho, iza Afurika turi muri Pan-Africanism, guharanira kubaka umwuga wacu tuwushingira ku ndangagaciro zacu. Ariko nanone kuko tutari ku kirwa, ahubwo turi mu ruhando rw'ubutwererane n'ibindi bihugu ndetse na Afurika muri rusange, dusanga tugomba kugira uruhare nk'uko ubuyobozi bw'igihugu bwagiriwe icyizere bwo kugira uruhare mu kuvugurura Afurika ndetse n'umuryango uhuje ibihugu bya Afurika, natwe itangazamakuru tutagomba gusigara inyuma. Uwo mwanzuro rero w'abanyamakuru bitabiriye itorero unafitanye isano ndetse n'umwanzuro wo gushyiraho nyine umunsi nyafurika w'itangazamakuru, kuko byafashwe nk'umwanzuro n'ibihugu ubwo byabiteranye mu nama yo gutangiza umuryango uhuje ibihugu bya Afurika 1963. Nyuma yaho mu Rwanda 2008 tuwugira uwacu, ariko noneho abitabiriye itorero bawugira noneho uwabo. Baravuga bati buri mwaka tugomba kuwukora tukawuha agaciro kawo, kuko umunsi mpuzamahanga w'ubwisanzure wizihizwa buri wa gatatu z'ukwezi kwa Gicurasi, we ni umunsi mpuzamahanga. Nubwo tuwizihiza ibihugu bimwe na bimwe ntibiha agaciro uko iterambere ry'itangazamakuru ryagezweho, ugasanga badushyira ku rwego tutariho kubera ko ibyegeranyo bakora bishingiye kuri politiki n'amarangamutima no kumwihariko Afurika. None twe turashaka itangazamakuru rishingiye ku bunyarwanda nk'uko twavuze, rishingiye ku ndangagaciro z'abanyarwanda, itangazamakuru ribereye abanyarwanda, itangazamakuru ridashingiye ku cyo abanyamahanga bita itangazamakuru bo bize itangazamakuru cyangwa bifuza ko ribaho. None ubwo bwumvikane icyo cyerekezo dushaka kwiha nacyo tuzashingira hejo undi mu kiganiro kizabaho umunsi nyafurika w'itangazamakuru, aho tuzareba impinduka Afurika ikeneye kugera ku makuru
abanyarwanda bakagera ku makuru abayobozi bakagira inshingano zo gutanga amakuru byatubera iyihe nkingi cyangwa izihe ngamba zo kugera aho twifuza Dorosi Afrika ifite icyerekezo ihaye icyerekezo 2063 hari impinduka nyinshi zigomba kuba muri Afrika zimwe zitangiye kugaragara ngira ngo ubu ngubu mu bijyanye no kwihaza mu ngengo y'imari hari intambwe imaze guterwa cyane ngira ngo bimaze kugera muri 60% bivuye muri 36% mu myaka mike itageze kuri 3 ishize mu byukuri urabona itangazamakuru dufite muri Afrika no mu Rwanda ariko ubwo no mu Rwanda niko dufite gahunda yo guhindura imibereho y'abaturage NST1 urabona itangazamakuru kwiye guhagarara mu buhe buryo budasanzwe ryakoramo kugira ngo rifashe u Rwanda na Afrika kugera kuri iyo gahunda izo gahunda zihari uburyo rikwiriye guhagararamo rero nuko uyu munsi turi mu Rwanda kandi u Rwanda rugaragara ku isi yose navuga u Rwanda ni rugaragara haragaragara Afrika uyu munsi rero itangazamakuru ahantu rikwiriye guhagarara ni kukuri no kuvuga ibihari no kugaragaza ibirimo gukorwa ikintu twize mu itorero baratubwiraga bati uru Rwanda nta wundi uzaruvuga atari wowe munyamakuru nta wundi uzazamura imibereho y'umuturage atari wowe munyamakuru hakenewe rero ko umunyamakuru mu mwuga akora agaragaza ibintu uko biri atongeyeho atanahinduye kwa kuri kwa Bibiliya ariko nanone akaba umunyamakuru wigisha uhindura niba usanze abantu hari abafite ikibazo ntubasige muri icyo kibazo nk'umunyamakuru kuko umunyamakuru ni umuntu wumvikana aravuga ari kumvikana rero umunyamakuru ukenewe ubu ngubu kugira ngo Afrika igira higera n'u Rwanda rugiraho rugera ni umunyamakuru uhagarara mu kuri kandi akakubwira ariko Dorosi hari n'abanyamakuru benshi usanga nizo gahunda Afrika yihaye nk'Afrika y'inzumwe batazizi u Rwanda ugasanga rutikire 2020 ugasanga umunyamakuru ntazi ugasanga gahunda yo guhindura iterambere ntayizi icyo kintu ntabwo ujye ukibona kirahari cyane abanyamakuru bakwiriye gukura amaso ahandi bakareba mu byanditse bodo yavuze ngo icyo ntago ari ikibazo ikibazo ni ikihezo ndagira ikibazo njye mpamvu uvuga ko atari ikibazo nkunda kubivuga iyo kugaragaza impamvu abanyamakuru agomba guhugurwa mwana avuze ibya specialization kugira ngo babe impuguke abanyamakuru turaba generaliste ni ukuvuga ngo turavuga siporo ukavuga ibimvura ukavuga ubuhinzi ukavuga politiki rero kuvuga ngo umunyamakuru amwagiye gusoma NST1 agomba kwisoma ngo agiye kwikora inkuru niyo mpamvu tuvuga ngo bikwiye kuboneka sinzira ni nakita mekanizme yuko umunyamakuru bahura bahugurwa n'ibigo byitangazamakuru ariko nyihangana gato na arabiye ndavuna urugero mfashe mugafata umwanya mugambira ati buri wende rimwe mu kwezi abanyamakuru bavuga inkuru cyangwa kuri ibiganiro bahure basome dusome dukore NST1 cyangwa dusome agenda 2033 ya AU naho ntabwo umunyamakuru ibyo ntabwo yabyo mvuga hari uburyo buri convention busanzwe bwo kwiga bubaho na ba peacemaker barabukora ariko mu gihe tugezemo cya internet naho zemo imibare ngo abanyarwanda 46% barimo aragera kuri internet uburyo bwo kwihugura ubura bushyira he umuntu we ku giti cye urabishyira he ubundi kwihugura bagomba kwihugura kwihugura nicyo cyagombye ngomba gutegereza ko peacemaker zaho guhugura mu bintu byose kwihugura nicyo cyagombye kuza imbere ariko nanone reka turebe nanone ku kubuke bw'abanyamakuru nanone mu bitangazamakuru uyu munsi nyiri igitangazamakuru naba afite abanyamakuru batatu bagomba kumuzanira inkuru eshanu urumva ibyo nabyo biragira ingaruka ako se ndashaka kubaza kumenya gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 cyangwa ibikorwa guverinoma iteganije birasaba kujya kwiga amashuri oya n'umvisha n'ije kampane fisi meka birasaba ko abanyamakuru bacu birinda ubunebwe exactly yes bamwe n'abanebwe bamwe n'abanebwe ntibashaka gucukumbura ngo bakore ubushakashatsi noneho batangireme y'ibyo bagiye gutangaza rifite ikintu rihindura uhagarara imbere y'umuyobozi ukajya kumubaza ikibazo ukumva ibyo umubaza naho akakureka akakunyuzamo ijisho icyo ni cyo dushaka kurwanya icyo nduva mu kemera ndeka ngaruke kuri Bodwe ngarutse kuri ibyo twavugaga by'umunsi nyafrika witangazamakuru u Rwanda iyo rupimye mu bipimo byinshi reka duhere no kuri doing business ejo bundi raporo yabanki isigaragara ku Rwanda ruri mu 30 bya mbere byorohereza ishoramari ari nacyo gihugu cya mbere ku isi mu bifite navuga bidakize bidakungahaye usanga muri Afrika turaba kabiri tujya tuzi nyuma ya Mauritius byo kurwanya ruswa turimo imbere mu itangazamakuru udupimye wasanga
duhagaze ku ruhe rwego twigeranyije na Afrika itangazamakuru twipimye urwego tuzamo nk'abanyarwanda wareba itangazamakuru cyacu ko rihagaze ukarigeranya n'ahandi muri Afrika yego kwitangazamakuru byo mu Rwanda rimeze neza kubera ko ikintu cy'ambere dukunda kuvuga abanyamakuru mu Rwanda bakorera ndi batangaza inkuru kuzi kubera ndi mu byukuri iyo kubera ko dutangaza inkuru kubera abanyarwanda bene wacu tugazitangariza abanyarwanda bene wacu kugira ngo bafate icyemezo kiri informed bafite amakuru ahagije nimbona bihagije kuko niba mu byukuri izo nzego zizamuka itangazamakuru ririmo byanze bikunze niba muri ruswa ntuza ruswa irwanywa itangazamakuru ririmo rirakina niba muri doing business irimo kuzamuka itangazamakuru ririmo ragaragaza ko abantu bashora imari yabo batafite ibibazo ko bashobora kubona amashanyarazi batayafite tugatangaza ko batayafite abafata icyemezo akabaha amazi akabaha amashanyarazi muri ibyo bigo itangazamakuru ribonamo byanze bikunze ririmo definitely wambwa no kwambwa byanze bikunze ririmo kubera ko niri mu gihugu kandi iki gishimisha nuko muri iminsi abanyamakuru mu Rwanda ukira aho rero ngiye kubaza ikibazo rusange mbere yuko Peacemaker mugaruka ku bijyanye n'umunyafurika w'itangazamakuru uyu munsi umunyafurika ushaka kumenya ibibera mu Rwanda dufite iki cyatuma areba dufite programme kuko yego z'u Rwanda ariko n'umunyafurika muri Congo Brazza muri Centrafrica muri Kenya muri Afrika y'Epfo yibona akavuga ngo dore rwa Rwanda ruhora rutangwaho urugero mu Rwanda umuzamahanga umereho ngira ngo itangazamakuru icyo nicyo nabaze mvuga tubura kandi gishije kuri bwa buryo nabaze mvuga birakwiye ko tugira nk'ibinyamakuru byandika mu Gifaransa mu Giswahili mu Cyongereza dufite amaradiyo mufite amaprogramu y'izo ndimi kugira ngo abanyamahanga bashobore kubibona babyumve cyangwa bibi designed neza kuri Facebook abantu babibone ntabwo turabigeraho kubera iki ntabwo turabigeraho kubera hacyari ikibazo cy'uburyo cyabezo cy'amahugurwa kizaba nkunda kuvuga gihe kuko naho nahorahugurwa ariko ubwo buryo nkiga ko bukwiye niyo mpamvu gihe nkunda gusaba ugiye kuhagwe kujyaho uburyo bwashobora rwose cyaba ikigega gifasha itangazamakuru cyaba basket fund abanyamakuru babonamo amafaranga bagakora ibyo byose kuko indimi turazizi igifaransa turakizi icyongereza turakizi icyo giswahili turakizi yo kubona nta kitangazamakuru dufite ngo cyaba gihoraho bitandukanye bivuga tourism ubwayo bivuga ubuhinzi ubwabyo muri izo n'imizi zitandukanye biracyari challenge kuri twe kuko muri rusange turimo turashora imari turakora ishoramari mu bikorwa remezo turakora mu bindi ntabwo ubona ko hakenewe ishoramari mu itangazamakuru birakenewe cyane dukeneye rwose ikintu cy'amafaranga nawe tuvuge ngo habayeho banki y'itangazamakuru cyangwa sako igitekerezo cyo gushyiraho sako wenda yafashe itangazamakuru ku buryo tubavuga ngo ngiye gushinga radio ivuga gusa kuri tourism njya mbona ibitangazamakuru ibyo ngibyo ukayishinga ariko ubu ngubu uyishinze uguzade guhatana ugushaka publicity muri MTN no muri Bralirwa byagorana kugira ngo bavuge ngo batangaze ikintu nk'icyo Dorosi hari abavuga ko natwe ubwacu tukiyorohereza buri mu gitondo urabyuka ugafata akantu izina ukunda ugashyiraho com ngo ni ikinyamakuru cyo ku murongo wa internet kiravutse urabyuka ugashyiraho radio yari radio uhise ugita na televiziyo hari ibindi abantu bitangira ngo bita convergence ushobora cyangwa se conglomeration ibintu ushobora guhuriza hamwe mukishyiramo ukagira ikinyamakuru gikomeye ibintu byo kugira uretse ikinyamakuru cy'undi kintu ntubona ko nabyo ari ukwitera ibi bintu birimo kunaniza itangazamakuru ry'u Rwanda uyu munsi ni inshinga umuhanzi.com ndagashinga irindi.com ndagashinga ariko wende bari wakivuze cyitwa gutyo ntagire ngo turamwibase ntagire ngo ndamwibase kagabo.com dorosi.com uyu munsi rero ni imbyuka mu gitondo nkumva kuko maze imyaka 8 mu itangazamakuru ngomba gushinga igitangazamakuru urumva ni ikibazo gikomeye hari hakwiye kubaho uburyo byanozwa niba ari izo za web niba ari izo print niba ari izo ndavuga ubwo web na print bakareba uburyo bashyira hamwe izi web zose ziri hirya no hino zitwa ayo mazina yose n'amaradiyo n'amateleviziyo mu gitondo byafunze bimwe uyu munsi radiyo irafunguye ejo irafunze ikibazo amikoro televiziyo irafunguye ejo irafunze kibazo amikoro rero hakwiye gushyirwaho ikintu kimwe ariko gifite imbaraga cyangwa se n'igihari gifite imbaraga ikibazo kimwe njye sinkemera abikorera yego nibibe byinshi ariko bifite ingufu bihabwa imbaraga ko mutumvikanye se kandi none mwaje mwumvikana ntabwo twumvikana ntabwo twazanye ariko n'ubusanzwe ngahumvikana n'ibyari muri gahunda ntabwo byari muri gahunda ntabwo twazanye kuko njyewe nemera ubwisanzure na diversite y'uko ibintu bitandukana ariko nanone nemera ko ibintu bigira imbaraga bikagira impact impamvu dufite ntabwo dukeneye ko tuvuga ngo amaradiyo
umunani nabe radimwe ariko bamwe abe focused avuye ati twebwe tugiye mu buhinzi babugiye mu babigaragazemo naho nusambira byose naho ubuze kuberako bose nusambira byinshi gasoza bibi amara byose araza rasa afite gahunda zimwe mu byukuri yagahubye kubimwe ariko adafite gahunda imwe yagombye gutandukana akagira ati fisi beka umunsi nyafrika witangaza makuru umunsi ukomeye cyane mwashyize imbaraga uzutubwira n'impamvu zayo niki tuzabona kuri uwo munsi kuri uwo munsi hari ibyiciro bitatu by'uwo munsi cyangwa ibikorwa bitatu by'ingenzi cyambere ni ugushyira hagaragara ubushakashatsi bwakozwe n'urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere RGB nkuko tubimaze kubimenyera bukorwa buri myaka ibiri ubu rero uzaduha ibindi bipimo bigaragaza aho itangazamakuru rivuye aho rigeze naho rigana n'ingamba ndetse n'ibyifuzo abantu bafite kugira ngo itangazamakuru ribereye u Rwanda turigereho icyo ni kimwe cya kabiri hazabaho inama nyunguranabitekerezo yo kureba uburyo Afrika twayihindura impinduramatwara muri Afrika kugira ngo abayituye umuryango mugari wa Afrika babashe kugira imibereho myiza n'iterambere rirambye ariko noneho tureba n'uruhare rw'itangazamakuru gutanga amakuru kuyakira ndetse n'inshingano abayobozi bafitemo noneho ikiciro cyangwa ikiciro cya gatatu ari cyo gikorwa abanyamakuru kenshi bafite inyota nuko hazabaho gutanga ibihembo ku banyamakuru b'indashyikirwa uyu mwaka nk'uko bisanzwe bimaze kumenyererwa icyo cyiciro rero kikazaba ku mugoroba aho abanyamakuru bazanatarama bagasabana ibyo ni byo bikorwa bitatu bizaranga uwo munsi tukaba dusaba abanyamakuru abayobora ibitangazamakuru kuzitabira uwo munsi kuno wabo tumenyereye yuko dutangaza nk'abanyamakuru ibibera ahandi iby'abandi twe tukibagirwa ni umunsi wabo rero tubagenera buri mwaka kuko ari n'umunsi twita umushyikirano w'itangazamakuru nk'uko inzego zitandukanye zigira umushyikirano uzihuza n'itangazamakuru uwo munsi ni wabo turabakiriye akaryoshye ntigahora mwitama nsigaranye umunota umwe n'igice ngiye kubasaranganya ntacyo nabima ngifite atwanzura Albert Baudouin twaganiriye ikiganiro tuvuga ku munsi nyafrika w'itangazamakuru ariko tureba ubwisanzure kugera ku makuru amikoro mu itangazamakuru iyo murebye aho tugeze mu itangazamakuru ry'u Rwanda bavuga ko ryanashegeshwe na genocide yakorewe abatutsi n'ingaruka zayo nyinshi ababahanga baricwa abandi bagira ibibazo bitandukanye kongera kwiyubaka imyaka 24 irashize hafi ejo muri 25 murabona muteye itangazamakuru ry'u Rwanda mu myaka iri imbere se murabona rigenda kumuvuduko w'izindi nzego cyangwa arumwe hari gukwiye gushyirwa kuri uru rwego rw'itangazamakuru ya icyo navuganye na kwitangazamakuru ryo mu Rwanda nange ndi muri mazima iminsi yesa mushi myaka mikeya nuko ubwo myinshi ni gahe irenga 20 nuko abanyamakuru mu Rwanda ntago tugomba guhemwa n'amateka natwe ntabwo tugomba kwemera amateka ngo duhambirwe n'ibyahise byacu ibikomere byacu bitugumane ni uko tugomba natwe kureba imbere tugomba kureba imbere tugahatana kuko iyo njyewe ngiranyije n'abanyamakuru abo duhura bose tujya mu mbuga nyinshi z'abanyamakuru mpuzamahanga ntabaturusha byinshi twese turabishoboye ahubwo tubikunde kandi tubikwiye tubyitayeho tugamije kubaka murakoze cyane Dorothy Mbabazi murakoze cyane abanyamakuru nibyo koko tugomba kureba imbere mu byo dukora kuko hari ibyo dufite hari naho tugeze ariko nanone hatekerezwe ku cyakorwa kugira ngo umunyamakuru akore umwuga wishimiye kandi awunezererewemo awube awufitemo imibereho myiza mu buryo ubwo ari bwo bwose murakoze Peacemaker tubashimira mwanya mwaduhaye murakoze namwe navuga yuko nkangurira n'ukangurambaga inzego zose zigamije iterambere ry'igihugu ntizibagirwe ko umufatanyo ukomeye wabo kugira ngo bagere ku byo biyemeje gukora bigere ku banyarwanda bigire ibyabo banabafashe kubiteza imbere ndetse banahindure n'imibanire n'imitekerereze n'imibereho y'abanyarwanda ibyo byose bidashobora kugerwaho badakoresheje itangazamakuru nibareha agaciro banongerere n'ubushobozi bwaryo mu byo bakora mu igenamigambi ryabo murakoze cyane byagenda gute ufunguye radio kuvira samira televiziyo ntakibona aramashaza gusa wajya kuri internet ukaburi icyo ureba ndashaka kuvuga ko itangazamakuru rirakomeye cyane ni nk'inkota ityaye amugi yombi rirubaka rishobora no gusenya ariko duharanire ko ryubaka u Rwanda na Afurika nibyo twagare mu kiganiro ngiye twa Jean Pierre Kagabo twari kumwe na Peacemaker Mbogira Migo umunyamabanga nshingwabikorwa n'amakuru itangazamakuru Dorothy Mbabazi umunyamakuru inararibonye naraributaye Albert Baudouin umunyamakuru inararibonye mukaba ari umuhuza bikorwa Pax Press mbashimire cyane kimira bagenzi banjye bayanjye ikiganiro ibihe byiza bye bye.